ndabasuhuje mugira amahoro, nizeye ko aho muri muguwe neza, natwe mu Rwanda rwino turaho turakomeye, turashima Imana. Ikaze rero mu kiganiro nabasezeranije, uyu munsi turavuga ku ngingo ya mbere cyangwa episode ya mbere kuri chapitre ivuga ku buryo abantu babura igihugu kikava mu nzira ya demokarasi kikajya mu nzira y'igitugu. Ushobora kwibaza uti ese twigeze demokarasi? Ushobora kuba tutaranayigeze, ariko ikidashidikanywaho ni uko tuyobojwe igitugu. Umwanditsi rero ingingo ya mbere yandikaho yayise nk'iremwa rya muvoma iheza, muvoma icamo abantu ibice ikabita barya n'abariya. Njye rero navuze nti ndahita umuryango, ko muvoma bifite n'ikindi kintu bivuze mu mateka yacu, ariko ndavuga nti umuryango ucamo abaho, cyari ishyaka kikitwa umuryango, twagiye. Ubundi mvuze ko igihugu twakibuze umunsi FPR ibeshya abanyarwanda ko ari umuryango bakabyemera, ntabwo naba mbeshya. Twaciwemo ibice, bamwe bitwa ibipinga, abandi bitwa ibiki, ku buryo umuntu wese ushyira mu gaciro, umuntu wese ureba kure, yatewe isoni no kwitwa ko ashyigikiwe Habyarimana, bitewe n'uko ubutegetsi bwa Habyarimana uburyo bwagiyeho, uburyo bwakoraga, umuvansi yari ihari. Icyo gihe amashyaka yaratangiye kuvuka mu Rwanda, ko ndibuka ko bivugwa ko Twagiramungu yari yamaze kwandika asaba ko havuka amashyaka bivuye labore n'ibindi birebire. So abantu bari bashaka kwinyagamura, bashakaga ubutegetsi bushya, cyangwa bari babonye aho kuvugira ibitarabanejeje ku ngoma ya Habyarimana. Nibutse abantu ko nubwo inkotanyi zaduhinduriye amateka, zikaza kumvisha abantu ko wenda umututsi ari umuntu aba arenganye mu Rwanda gusa, ariko twibutsa abantu ko mu Rwanda hari akarengane mu mpande zose, cyane cyane nko ku mashuri higaga igice kimwe ukurikije uko abantu babivuga, cyangwa wabonaga abantu bava muri Nord bitaweho kurusha abandi, ku buryo abantu bava muri Sud, waba umuhutu waba umututsi, ntabwo ushobora kubona ishuri. Ikintu cy'akazu, ibintu mbega byari journalism urebye, byari ikintu gikomeye. Tugashyiraho n'ukuntu rero yagiye ku butegetsi, hari abo yakuyeho batari bishimye, ku buryo abaturage ntabwo bari bishimye. Hari inkundura yo guhindura bashaka demokarasi, kandi ibindi byabaye mu Rwanda gusa. Abantu bagiye bibuka ko na ba Kenneth Kaunda mu buryo bavuyemo, nubwo ntibuka neza umwaka, ariko hari abantu bari barakoze ikintu cya revolution igihe cy'ubukoroni, batangira kuvaho, haza indi generation y'abantu batari baragize uruhare muri ibyo bohorwa ry'ubukoroni, kandi abantu bakuweho bari abantu bafatwaga nk'intwari mu bihugu byabo. So uko wabifata kose, reka wenda dutinde kuri icyo. Ikirimo ni uko mu Rwanda abaturage bari banyotewe n'ubutegetsi bushya, bari barababaye, bari barakandamijwe, bumvaga hagiye kuza ikintu gishyashya. Uwo mujinya bari bafite rero watumaga batibona kwa Habyarimana, watumye bajya mu mashyaka ya opposition. FPR ikina ikarita zayo neza, yumvisha abantu ko yari umuryango, na ya mashyaka yandi za PSD za PL, birangira bakoze za coalition barayisaga FCC, sinibuka ko yitwaga, ariko habaho coalition yabihuzaga. Muri uyu munsi niyo zikirimo, kuko ntizigeze zivayo, ziracyari mu muryango. So ako karimi keza rero kukureshya abantu bababaye,
abantu uri kubwira uti bariya bakiga barabarenganije, nimuze kubakira kuri ako gahinda, kubakira kuri ako karengane. Abantu bose barahuruye bajya mu muryango. Umuryango ariko ikintu gikomeye cyaho ni uko iyo ugiye kontra y'umuryango uba umwanzi, ntabwo uri mukeba. Ubundi iyo bigumye mu ishyaka umuntu muhanganye yitwa opposition, ariko iyo ari ibijyanye n'urukundo rusanzwe rw'abavandimwe, umuntu utakwemera nyine aba ari umwanzi, aba ari umwanzi. Ni ibyo ngibyo rero. Ubwo rero muri make twatangiye kubura igihugu gutyo. Ndagira ngo nyumve neza, ntabwo ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bwiza, ntabwo naje kubudefanda. Ikindi ntabwo ubw'inkotanyi ibyo bwavugaga byari byiza. Icyo nshaka gutindaho ni uburyo abaturage biyumvaga, abayobotse inkotanyi bari biyumvaga bate. Niho ruzingiye. Urwo rukundo cyangwa icyo kintu cyatumye bagenda bakayoboka, nicyo cyatumye FPR yubaka ubutegetsi bwayo kuri fondasiyo mbi. Abantu birengagiza ibintu byinshi. Nimvuga gutya n'ibyo ngira kubivuga gusa, muri iki gitabo niko n'umuhanga abivuga. Yibaje ibibazo bitatu. Ngo ni gute umutwe wa politiki ubundi, aho kwitwa umutwe, aho kwitwa ishyaka, witwa umuryango, cyangwa ushakirwa kandi kazina gashaka kureshya baza, ariko abatari muri uwo mutwe bahinduka abanzi. Ntabwo byanditse muri amagambo, ariko dutranslatinze ni tubihuje na situation zacu. Ni ukubera iki FPR itiswe ishyaka ikitwa umuryango, kugira ngo abasigara hanze y'umuryango babe ikindi kintu. Noneho akongera avuga ngo ni kuki abantu birengagijwe, cyangwa abantu nk'abo bababaye, bari mu gahinda, bakeneye impinduka, bafite inyota y'ibintu byiza, kuba manipira byoroha, biterwa n'iki? Noneho icya gatatu, ngo ni kuki noneho ba bantu bamaze kuba manipulated, bamaze kuyobya, bafunga amaso, bahumwa amaso no ku bimenyetso by'imbuzi babona bigaragaza ko nyamara za mpinduka bashaka zifite ibibazo. So muri make ni iyo ngingo nifuje ko tuganiraho, tukayisesengura neza ko tutanatinze, tukerekana ko akarimi keza FPR yatuvugishijeho, ikaza ikatwereka ko ari umuryango, byatumye ibona abayoboke hafi ya bose bashyiraga mu gaciro mu Rwanda, kuko ubutegetsi bwariho butari bumeze neza. Bubakira kuri icyo, baraza batangira gufunga demokarasi cyangwa kutwima ijambo, bakicuriya ugaceceka kubera kuvuga uti aba bantu ariko barababeshyira, kinani ntabwo aba bantu ni ikinani cyabishe, cyangwa aba bantu ntabwo bashaka kwica n'imfura zirwana, cyangwa aba bantu nibwo bagitangira, hari ibyo bataramenya bazamenya mu minsi iri imbere, tukabaha benefit de doubt, tukabaha benefit of doubt, ku buryo ubareka ntabwo mu minsi iri imbere bizagenda neza, reka twizere ko bizagenda neza, cyangwa ibintu ntibishoboka. Nicyo rero twaguye mu gihe FPR yo yari kubaka ibintu bizatuma na PSD yinjiye muri ya coalition n'ubu bitarabasha kuyivaho. Yinjiye muri iyo coalition n'ubu ntirayivamo. Kumvikana berimina abandi bantu noneho batwara n'umuntu, kuko abantu bose bari bashyigikiye Habyarimana ntabwo ariko bakoze ibintu bibi.
ushobora kuba ushyigikira Habyarimana utari n'intera hamwe ariko wenda muri inshuti magara bisanzwe ukaba utajya muri indi shyaka wenda ni nk'aba Rucagu n'ubundi cyangwa n'abandi tubona kuri ubu ntabwo FPR kwishe abo yishe ngo ameze nka Rucagu abasigaye batari bari muri iyo parti bumvaga bishe umuntu mubi n'ubundi yashyigikiraga ikinana n'ubundi yari MDR ibintu nk'ibyo so muri make icyo kintu cyo gushyigikira ubuhumyi cyatumye inkotanyi zubaka ikintu cyadukozeho ariko nubwo tuvuga gutyo ntabwo biba byubakiye kuri cyo gusa ni ukubera icyo abo bantu baba manipulated byoroshye ngo babumva bazakira ibikomere batewe babumva bazagarura icyubahiro babumva bazihora kubera ko noneho ya muryango ushinzwe ya muvoma yashinzwe ibahayeho bita umwanzi amurumva icyo kintu ariko ushaka kwibaza ati FPR ko yajemo abantu b'ubwoko bubiri nivuga ubwoko n'imwumve bwari bw'amazuru n'amabenga ndi kuvuga abantu b'ibice bibiri abantu nka Edouard Bamporiki ariko akabona abantu nka Kagame bo nyine ko nabo bari muri uwo muvuma wabivuga iki bose nyine baguye muri wa mutego ko Kagame niwe wibuka ukuntu yavuze ngo mushiki we wamukanze izuru cyangwa bama ibintu nk'ibyo Kagame yakuranye uwo mujinya nabyo ndi yatubwijeho n'iby'ukuntu ari ikigwari yirukatse yagiye kureba umupira nako mu Kivu ibintu nk'ibyo byande banda yamuserereje icyo kintu urumva yari afite akantu ko gushaka kwihorera ko gushaka kugira ikintu azageraho ntabwo bafashe ubutegetsi so na Bamporiki yumva aricyo yari yaravuze ubutegetsi nk'uko twabivuze bwahaga amashuri abantu mu gace kamwe noneho umaze gufata ubutegetsi bwubaka niyo narrative yuko ubutegetsi bwarobanuraga abantu Edouard yumva nabi yabuze umwana biganaga ku ishuri muguye muri jenoside nawe arumva rero agiye guhabwa ijambo wa mugani umuntu acukuraga imisarane mwabonye aho yisa so nicyo ikintu gituma babasha gushuka byoroshye nuko babizeye ko hari ikizahinduka mu buzima bwabo cyangwa bakabasha kwihora cyangwa icyubahiro ntabwo bose baba ari babi ntabwo bose baba ari babi haba harimo kuko n'abababaye ariko ikibazo ni uko birengagiza sinye zigaragaza ko ubutegetsi buri guhinduka bubi noneho kubera wa mujinya banze Habyarimana cyangwa banze ya leta y'abahondagura bigatuma birengagiza ibimenyetso bibereka ko ubutegetsi bari gushyigikira nabwo atari bwiza so hari amasomo akomeye twakora muri ibi bintu nifuza ko dukunda igihugu ko dukunda ibyo twibwira nimba koko wararenganye warabuze ishuri nyamwira abantu niba bitazankoraho ibyo nemera mu mabizi mwese ntabwo ngiye kubwira umuntu wamize ishize ariko mbivuga kenshi reka hari abantu benshi bo kwihamya hano reka mbishyire no kuri mikoro kuri mwese mubirebe ngiye kubwira abantu ni upanze kwica Kagame akiri perezida nka kuri ukangisha inama mbega nkabikandagira nkabigwaho nakoresha uburyo bwose ibyo bintu bidashoboka najya namuburira usibye gushaka utanyumva bigaruka kuri cya kindi twavuze bubaka ubutegetsi bakita abantu umuryango utawurimo akaba ari umwanzi niyo mpamvu n'ibiganiro bakora uzumve
nkanjye nshobora no guhamagara Kagame nshaka kumuburira ntibagiye kukwica, ntabwo yanyumva ko nta hantu ndahejwe, ntabwo ndi muri ya seri kandi si njye nyine n'abandi. Nabwo abantu iki kimbajije ukangisha inama namuburira kubw'amahirwe yawe, cyakora ashobora n'ubundi kutanyumva kuko ibintu byanjye ntabwo nyine biri mu murongo w'ibyo ashaka kumva. Kubera iki? Numva nkunze igihugu kuko nyaga ko ingaruka zo kubura perezida twarazibonye. Kabare we yaduciriye n'isiri atubwira ko perezida iyo bamwishe agomba gutaba jenoside. Ibyo yavugaga ndizera ko mubyumva. Ko rero mu rwego kugira ngo atatwicira abantu kandi no kuba ugiye kwicara numva ugiye gukora icyaha, numva nkunze igihugu. Avuga ni Kagame ni umuntu, ariko umuntu ukomeye uyoboye igihugu cyacu, nubwo ari umutindi, ugiye kumugirira nabi bimwaka ubuzima kuko nawe abikoreyemo icyaha, numva namumenyesha kugira ngo tutazaba mu makosa nk'ayo twaguye mu twaburaga Habyarimana. Wenda na approach yanjye nawe bitewe n'ibyo gukurusha ko wumva utabyihanganira wavuga uti muri ture, nabyo ni uburenganzira bwawe, ariko twubahane muri ibyo byemezo byacu byombi. Dufate n'undi rugero, numva atari byiza ko dufata santima zacu, feelings zacu, agahinda kacu kaduhuma amaso ku nyungu z'umupolitisi uri kutubeshya ko turi umuryango, uri kutubeshya ko turi intore idasonza, ishinjagira ishirahari n'ibiki, yishakira ibisubizo, inzara ikwica, wagakwiye gushaka icyo kurya. Iki kintu cy'uko leta yubaka barya na bariya, bikavamo urwangano, bikavamo abahezwa, akumva ko hari abegera bamugana table d'honneur, bakishyira hejuru abashe kumva, bitangira buke buke uko nabivuze, buke buke. Sendashonga nuko yagiyemo, nuko Kagame yiyumvaga. Kagame ntiyashinze inkotanyi, ntazagire ubabeshya, yaje azisanga ziri gukora, ajoininga nk'aho nabwo arayishimuta, ibyo tuzabireba mu biganiro bitaha, ariko nawe joining iyo cause ni wa mujinya, ni cya kintu bisa n'ibyo batwagira mu ngo bari bafite, bisa n'ibyo n'abandi batari bishimiye ku butegetsi bumeze, bizezwa ibitangaza ntibyakunda. FPR nagenda ikanda Kagame aza kwishimuta kugeza ubwo n'Akayumba ubu dusigaye turirira hamwe, cyangwa n'abandi mfashe urugero Kayumba, nizere ko nta bikomeretsa kuko n'umupolitisi twemerewe kumuvuga ko dushaka, sibyo? Icyo kintu cyo kugiza abandi, icyo kintu cyo kurema umwanzi, ikintu cyo karimi karyoshye ko ari umuryango, icyo kintu ni intangiriro ya mbere twaburiyeho igihugu cyacu. Ubutaha tuzaganira ku ubwoba butari amarangamutima, ahubwo ubwoba nk'uko bukoreshwa muri politiki. Tuzareba kandi uko ubwoba budacecekesha abantu gusa, ahubwo bunica ubushobozi bwabo bwo gutekereza neza. Ntabwo ubwoba butuma uceceka gusa, ahubwo butuma utabasha no gutekereza. Iyo niyo ntambwe ya kabiri tuzareba. Ubwoba leta ibikamo abantu bikarangira tudatekereje uko bikwiye. Nizeye ko mwaryohewe n'ibi nabateguriye. Nkeneye comment zanyu niba mwumva hari aho wenda najya muri detail. Biragoye guhindura ibintu bimwe na bimwe mu Kinyarwanda, ariko icyo nkoresha cyane ni uguhuza n'ibyo twese tuzi kugira ngo turebe neza impamvu mu mutwe wanjye nsoma iki gitabo nabonye ko twabuze igihugu, kandi
nkaba ntegura ko mu minsi iri imbere hari icyo tuzigengaho, nitukigengaho cyangwa nibiturimo tubyigengaho, nitubona sinye nk'izi ngizi turi kuvuga, tuzavuza induru kugira ngo tutayoborwa n'umunyagitugu aho twaba turi hose. So imvura igwa nisubira, munyitegure n'utaha tarenze iminsi 2 tuganire kuri icyo kintu cy'ubwoba, komere bakagira u Rwanda rwigenga, bakagira amahoro n'imigisha, kandi nizere ko ibi bizadufasha gusobanukirwa neza ikibazo dufite. Mukomere.